ndabasuje kandi nanone ni yacano yanyu utuntu n'utundi with tech mbambagezaho utuntu tujye dutandukanye wakifashisha kuri mudasobwa yawe kandi ni ibintu by'ingenzi abenshi baba batazi rwose bitagusaba igihe bitagusaba gukora ibintu byinshi ariko kutabimenya nyine nicyo kibyica rero niyo mpamvu mba ngira ngo mbere hano kugira ngo tugende dusangira ubwo bumenyi kuri telefone cyangwa se kuri mudasobwa ariko mba mbafitiye kandi n'andi makuru agiye atandukanye utuntu n'utundi usabwa kutuba hafi ukabwira inshuti zawe zigakanda subscribe nanjye ndahababereye kugira ngo tujye dufatikanya uyu munsi rero ngiye kubagezaho hari igihe umuntu aba afite network mu kazi ariko ugasanga akazi karahagaze abandi babuze network ukibaza ngo ntabwo azi ko ushobora gusangiza abantu network muri telefone ukayisangiza abantu bafite machine laptop cyangwa bafite telefone bisanzwe ni ukuvuga ngo urasharinga WiFi mu buryo bwa telefone bakoreshe data zawe bakoreshe network zawe nabo nta megabyte barinze kugura nta kindi rero bigusaba wowe injira muri telefone yawe wowe ufite network ufite data bundles zihagije kanda setting none numara kugera setting sorry setting nimara gufunguka wowe vaye hano kuri tethering portable hotspot hinjire nurangize WiFi hotspot turn on yes you see nuyigira on ni ukuvuga ngo abantu bakuri hafi abemejemo WiFi bazabona notification ibabwira yuko hari wireless runaka y'umuntu witwa gutya hano ngira ngo urabona setup WiFi hotspot ahanga no hinjira uzasangamo izina rya network ushatse uyita izina ku buryo abantu babibonye yes you see hano jewe yitwa Yvan no kuvuga ngo iyo nyifunga abantu bose bandi ruhande bitwa babona Yvan WiFi no kuvuga ngo iyo babikoze iyo bayifunguye mfitemo data bakoresha izanjye ariko mu rwego rwo kwigira secure wowe vaye hano kuri password wemezamo password ushaka emezamo password ushaka nuyifungura uzahereza abushaka abo udashaka ntago bazamenya password no kuvuga ngo maximum I have to see check maximum connections 6 users no kuvuga ngo iyi connection why sharing abantu batarenze batandatu rwose mu kazi ntibizarinde bibagora ngo ni ngombwa kugura network mwese mu gihe umwe ayifite rwose koresha iyi WiFi hotspot bizakemuka yes turagushimiye kuba kurikiranye video niba gira ukanda subscribe turi kumwe